Ngo mbarabure. Mba mbona abana bo mu gikiranga, mu kibozi, mujebetse, munyanayimbwa. Are you sure, Emmanuel? Ikikoma cyarabareze, murumva mwa muve mu bintu byo gutindatinda mu makona, tubwo dukora twiruka. Ibyo ngo turabyogereza, turikoropera inzu yacu, bisize amarangi neza, ntacyo twukeneye. Ubu wiseka kuburana nawe, twebwe akazi kose turakishoboreye cyane. Umva nkubwire wa musaza we. 5 miliyoni se barazikopa? Wakoze iki aho wahinze hasibura? 5 miliyoni, nta n'10,000. Wenda abakene. Oya. Ah, nta mukene nafasha njyewe. Kandi mwemereye ko Nta tuzabivuga. mwana witwa umukene nabyaye. Oya. Twagiye. Nyatanga nakoze amakosa. Nta mwana. Nyirangwe, uretse gato, hariho Nyirangwe. niko sha wa musaza we. Shahu wa musaza we. Waje urihesha agaciro. Ah, iryo rero. Ubwo ahangaha inama ni iyawe, ni wowe waremesheje inama ahangaha. 100 kubwejagura imbwa n'imbwejagura. Aratukanye. Aratukanye. Kandi Ikosa riragufashe, ushyiraho amategeko warangiza ukaduha. Dore uyu musaza arasuza. Oya, ni intebe wabyumvaga se? Hari izuru wari ufite hano se? Nawe ugenda amazuru, ugendesha amazuru. Perezida. Kubera kwinuba 100. Iriya si ya moto ya pasiteri, ni umukire. Ehe. Tumwemera tugisha inama. Ese perezida, ko ubu utuyoboye waturakariye, ubundi wowe? Buriya hari ikintu ashaka, arashaka ruswa, kandi ruswa iramunezeza cyane. Mukorata, mukorata bana. Bande bande, ndakubaza. Yesu we! Ari njye wayiteye, imwe yateye indi nda. Twakubonye, nta n'intwaro ufite, nta n'intwaro ufite zihagije. Niba zidahagije ngo turi kuyishira iki? Ntabwo zihagije, kandi twaguha amahirwe ya nyuma. Niba munyemeraga nk'umuyobozi wanyu, jari mureke nk'umuyobozi. Ariko nje ndekuraho gato, kuraho gato. Bita kubita suri kureba ninguhingira nzaba ndimba. Ibikoresho by'inzara. Iyi ni coupe-ongle, iyi ni wasitesesi ya yindi ikuraho utuntu two mu mpande, iyi ni waridi. Okay, niba ukora inzara, nana ntunganyiriza amazi aza kuri toilette, ariko abanza ntunkorere inzara. Nawe ndagukora, ntugire ikibazo. Mwa bantu mwe, twumvikanye angahe? Si 5 se uvunja se? Agawe. Kamabwire rero umuyobozi. Numve rero. Nyine icyo nari ndi kubabwira. Ngo nje numve rero, mwa bantu muri kunyumvira ra, ngo nje ni numve rero. Ndikamubariza niba waye. Nyine nicyo navuga. Ariko rubanda Ntabwo rubanda. uri muganga. Nje none ndakubwiye ngo sinumvishe rero. Asabye amafaranga, utangiye iby'indwara zo mu nda. Ngo ninumve rero. Tanga Ntabwo amafaranga. ndatangira kubabwira. Tanga amafaranga. Reba, urabona nk'amafaranga. Ndebe. Kose Mana yanjye. Tuzadutanga Nyine mwahoze abandi muvuga ibihano bifite n'amakosa yabyo. None sinigeze nkusa, dufashe nk'amakosa yose ntakoze, tukabura amafaranga yayo, ntitwasanga ahura n'umugabane w'uyu munsi. Vuga cyane. Ukansonera. Nk'urya. Ubundi ubu ngubu ari mubi. Icyo gituma muteza. Ariko se. Aho imyinjira yanyu yumva yashoboka, uzi ko inzara ze zera zivuye he? Abanza agahera nyiragikundiro sevuriyaze septenise ana. Ure guhinga ngo mutegereje ko Kanyombya abahingira. Ndumva nta bigenda, harimo ibitefu byinshi. Shyira hejuru. Gakubisemo umuntu. Urabona se hari icyo turi bu Aka kantu kabaye gato. Ako se n'uwishwima. Jugujugu, uraje aho kugira ngo ufate isuku Atarakora. ukore nk'abandi, wise wunama mu kibindi. Mperuka kubana n'Imana, ubu ngubu muri uyu mwaka ubanza ubana na Satani. Wese ubana n'iki? Niko kanyo ubaga muzima. Bana n'iki? Ubana n'iki nyine? Wari wabona shetani Ariko w'umugore? nsa yitwa Kanyombya cyangwa ni Ganyobwe, ko ndeba kunywa byamubase. Yewe. Uracakurura. Kanyo, haguruka aho. Unamwuka umwe ngumwe, uze ufate isuku ukore nk'abandi. Ubwo mwa waretse nkabanza ngacurura. Keka umuntu agakubise. Ndebere yumiyeho neza neza. Nta kintu turi buku n'undi iyo yaroreye. Sha. Ndakubwiye va ahangaha Uyu ugenda. mugore ngo kereka bagakubise gakubitwe munsi y'umukondo. Ndashaka 5 miliyoni. Ngo guki? Wowe fata iyi hene. Yego. Vuba vuba. Yego, ndayitwara. Wowe yavuze ngo shaka amafaranga y'iyi koperative mu kibi n'iciza. Ariko nari ngiye kuyamuha njyewe. Nabikubye. Wabikubye. Nabikubye. Aho nimwakira ibyanyu. Ese ubu nta Akira ibihene byawe. Umva perezida, umva nkubwire. Nyine kujya mbona witegereza umugore wanjye, nta kuntu wabihwanyirizamo ukavuga ko nakwishyuye, nyine ukajya ukomeza ukamureba. Ubundi muri mubi. Ubundi muri mubi. Nyine akaba inshuti yanjye. Nta kibazo, ariko ntabwo nayabona 20,000. Gada arishyuye. Yishyuye ate? Hakuzi ko mwatugize injiji mu gato. Mbese Gadi yishyuye? Ndishyuye. Wishyuye ute? Wadusobanurira hano uburyo wishyuye. Uyu ni ubika Ihene amafaranga. barayijyanye none ngo urishyuye. Yishyuye ate? Nje ndavuze ngo arishyuye. Yishyuye ate? Iyi ni bobine. Wayibonye iyi bobine? Iyo ngiyo si kuri. Iyi ngiyo rero ikintu ikora, irakubobina. Urumva, mbere y'uko ukora inzara, bariya ntabwo babyigiye, bariya ni abafiriseyire. Iyo se kandi ikora iki? Iyi ngiyi bobina inzara ntizagera munsi y'ikirenge nazo zikavayo. Munsi y'ikirenge se haba inzara? Umva kandi. Tukubanze wiki. Ufite ikibazo ki? Inzoga zagatwaye umutima, karagiye karashira karapfa kavamo roho. Basigaranye utuntu tubiri mu magara. Kabike nyogosenge yarakwirukanye. Sikaba yaratumbye. Hasigaye kangana nk'icyaha, ni nk'agatambaro. Hinga uri hinga. Kano kameze nk'umwuka. Nk'uko ukabona kararindagiye mu buyobe n'ubusatsi bw'ubuvi. Ubu ninde bubwira? Wagira ngo bagufumbuye amazinanoki mu kanwa, wajya uhinga ukareka kuvugiza. Ngenya bubi. Kuzura ukunama muri kiriya kibindi washizemo iki? Guranirwa mu byizi waza gucura. Ceceka gasoma inguge. Urakaba iyo nguge wacahawe. Sinze wagira ngo nyirasenge ni Adamu. Nyirarume ni Adamu na Eva ni nyirasenge. Wagira ngo ntaho bakabyaye barakesitaye. Reka ahubwo nkuririmbire wowe wagicucuwe. Hano utazi guhinga murera we. Ahinga uhengamye kare. Inzara irakujyanye murera we. Mubyizi umuganda twagwanzuye. Ntikaje amasaha mazima nk'agabandi bantu. Ubwo karabwera bweye mu dusaa 9 mu dusaa 10 ngo nanje nje gutanga umubyizi. Urabwejagura kusa nageze iwawe ejo bundi. Atanga umubyizi mu sanduku yawe. Waneye wagira ngo ni inguge haneka buri nka. Urakaba iyo nka wacahawe. Ubu tutabeshyanye muri bo. Ibyaha bakubwiye ko abapadiri badahari bazi kubihanagura ibyaha. Kuko bazijyana kuri segashika bakazipima. Bazijyana kuri segashika bakazipima no kuri. Kwa jina la Yesu undebe. Akoze pazi yereka manza nkubwize uko. Yereka manza nkubwize. Uriya mugore. Uriya mugore wambaye ibyo nkabishyira mu nkabihera igihugu. None se imbwa. Imbwa niba muvukana cyangwa niba mutavukana ibyo ngibyo ndabizira koko. Ariko aka kantu ubundi kanyo urantutse. Yagututse. Urantutse. Higama nkwereke. Mureka ariko. Karwanira muri uno Oya, nkwereka aho mbere mfizi. Ubundi twaje Gerageza. Oya kanyo. Uretse mukubite uriya busururu kankoye mbumaremo. Ubwinya busigaye nabwo mbuhungure. Gerageza. Akantu kari ku uretse nze nkwereke. Ndekura ariko nkwereke. Ariko kanyo. Ubundi ibi ni ibitwaje. Kanyo. Gerageza sha. Suri kureba. Suri kureba. Nje noneho nkubwize n'ukuri. Zani iyo nyonyi Nkubwize n'ukuri. Oya mwihorere. Musaza Tuzi ko uri n'umukozi w'Imana, kari kuza mwihorere. muri za sangahe. Oya reka niba munyemeraga nk'umuyobozi wanyu. Oya. Jere mureke Umuyobozi u Rwanda. Sha ariko nje ndekuraho gato. Wakuraho gato. Kubita. Oya mujye. Kubita. Have ariko. Oya mwihorere. Suri kureba. Ninguhingira. Wajya umenya ko uri umubyeyi ra. Aha, turashize noneho. Abayobozi banjye ntabwo yanjye wa. Bwawe. Bose, irambwa ntabwo twayisiga n'izindi ry'Imana, basi nayo tuyijyane. We nayo reka tuyijyane no kuri kw'Imana. Bose, bose iriya mbwa iyi rero imaze kuba nk'umuvandimwe. Noneho twanasangira agato kabizurana, none se bose bogamana. Bose we, bose we. Kanjye kuguta mu mugezi Nyabarongo. Iriya mbwa nayo zose bati. kajyana. Uretse ntabwo nahise kajyana. Papa sinabwo njye mbamba na musa. Ariko muri Nyabarongo. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se?